Ibumba nk'inkomoko y'ubuzima bw'umuntu. Ntangira iyi chapitre nababwiye ko niba hari ikintu siyansi igerageza guhurizaho n'iyobokamana nuko ubuzima bwaturutse mu ibumba. Niyobokamana ntabwo twigora cyane mu bintu byinshi binaniza ubwonko. Hoya, iyo bigeze mu iyobokamana ntabwo twigora rwose. Buri kimwe cyose cyaremwe n'Imana, cyane ko n'igitabo cya Bibiliya kibigaragaza mu itangiriro. Nubwo utajya kure cyane ukareba gusa muri icyo gitabo cy'itangiriro igice cya kabiri gahera ku murongo wa kabiri wahakura amakuru yaho ubuzima bwaturutse. Nibyari nabwiye ko mwiyobokamana ntabwo twigora rwose. Ku munsi wa karindwi Imana isoza umurimo yakoraga, nuko kuri uwo munsi wa karindwi iraruhuka. Imana iha umugisha umunsi wa karindwi irawiyegurira, kubera ko ari uwo munsi yaruhutseho umurimo wose yari imaze gukora. Ku isi nta n'agahuru ko mu gasozi kaharangwaga, nta n'icyatsi cyari cyakameze ku misozi, nta n'umuntu wariho ngo ahinga ubutaka, ariko isoko yapfupfunukaga mu kuzimu ikabobeza hejuru y'ubutaka hose. Nuko Uhoraho Imana abumba umuntu mu ibumba, ibumba rivuye mu gitaka, amuha mu mazuru umwuka w'ubuzima, nuko umuntu aba muzima. Ubwo Uhoraho Imana atera ubusitani burasirazuba muri Edeni, ahatuza umuntu yari maze kubumbabumba. Uhoraho Imana ameza mu gitaka ibiti by'amoko yose binogeye amaso kandi biryoshye, ameza n'igiti cy'ubugingo mu busitani hagati n'igiti cy'ubumenyi bw'icyiza n'ikibi. Uhoraho Imana ashyira umuntu mu busitani bwa Eden ngo buhinge kandi aburinde. Nuko Uhoraho Imana ategeka umuntu ati, igiti cyose cyo muri ubu busitani ushobora kukiryaho, ariko igiti cy'ubumenyi bw'icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi waramutse ukiriyeho uzapfa nta kabuza. Uhoraho Imana abumba mu gitaka inyamaswa zose zo mu ishyamba, ni ukuvuga inyamaswa zose nazo zaturutse mu gitaka, nk'uko n'umuntu wa mbere Imana yaremye Bibiliya itubwira ko yaturutse mu gitaka. N'inyoni zose zo mu kirere azizanira umuntu ngo arebe uko umuntu azita amazina, maze ikinyabuzima cyose kigira izina cyiswe nawe. Umuntu yita amazina ibitungwa byose n'inyoni zose zo mu kirere n'inyamaswa zose zo mu ishyamba, ariko umuntu ntiyabonamo umufasha bakwiranye. Nuko Uhoraho Imana atera umuntu gusinzira ibitotsi bikomera asinzira, afata rumwe mu mbavu ze maze asubiranya umubiri. Urwo rubavu rero Uhoraho Imana avanyemo umugabo akoramo umugore, umugore amushyira umugabo. Umugabo ariyamira ati, noneho dore igufwa ryo mu magufwa yanjye n'umubiri uve mu mubiri wanjye. Uyu nguyu azitwa umugore kubera ko mu mugabo ari havuye. Nicyo gituma umugabo asiga se na nyina akizirika ku mugore we bakaba umubiri umwe. Mbo iyi ni inkuru iri muri Bibiliya, bamwe banayishidikanya bavuga ko ari inkuru y'imfashanyigisho, kuko nk'iyo bavuze umuntu wa mbere wabayeho muri Bibiliya batubwira ko ari Adamu na Eva, ariko nyuma twaje kubona ko Adamu ni ikigereranyo cy'umugabo wari we wese, tubona ko Eva ni ikigereranyo cy'umugore wari we wese. Wanasubira inyuma mu myaka Adamu na Eva barabereyeho, ni mu myaka hafi 10,000 ishize. Nejo bundi ugereranyije n'igihe ubuzima bwabo bwarabereyeho, aho ubuzima binakekwa ko bwabayeho mu myaka myinshi cyane, mu myaka irenga 3,000 ishize. Ni imyaka myinshi cyane, abandi bakavuga ko ari mu myaka miliyoni ishize, abandi bakavuga ko ari mu myaka miliyoni 2. Turibuze kugenda tubireba. Iyi nkuru y'iby'iyobokamana umuntu yayisesengura mu buryo wenda ashaka, hagendewe ku myemerere ye cyangwa se ku bumenyi afite no ku bunararibonye afite kuri ibi bintu by'iyobokamana. Ariko muri rusange iyo uje mu iyobokamana ntabwo bigora, bahita bakubwira ko umuntu yari mwenyine n'Imana muri ubwo buryo navugaga haruguru. Mu buryo bw'iyobokamana ubuzima bwaturutse mu gitaka mu ibumba. Mu iyobokamana bavuga ko ntabwo twigora. Iyo ugiye muri siyanse naho bavuga ko ubuzima bwaturutse mu ibumba. Nicyo kintu nababwiye yuko siyanse ihurizaho n'iyobokamana. Ibindi ubona bivuguruzanya, ariko siyanse yarahantu igera ukabona hari ahantu iri guhuza n'iyobokamana. Amateka agaragaza ko isi yabayeho mu myaka miliyaridi enye na miliyoni 500 ishize. Nubwo bimeze gutya ariko ubuzima bw'abantu bwo bwabayeho mu myaka hagati y'ibihumbi 200 n'ibihumbi 300 ishize. Bamwe bakavuga ko ari imyaka 200,000, abandi bakavuga ariko ko ari imyaka miliyoni. Ari imyaka miliyoni ishize. Urumva ibitabo nabyo biravuguruzanya n'inyandiko zikavuguruzanya, cyane ko mu bantu babita Ubwiru ubu ngubu nta n'umwe nyine wari uho icyo gihe.
bakoresha wenda ubushakashatsi n'ikoranabuhanga rigezweho bakareba igihe mwene umuntu ashobora kuba yarabereye kubera ko hari ibyuma bishobora gupima amagufwa. Umuntu wa mbere bafashe igufwa Imana ritubwira ko Imana yaremye ijuru n'isi n'ibiyiriho byose mu minsi itandatu gusa ikaruhuka ku munsi wa karindwi kandi byinshi Imana yabiremye ikoresheje ijambo yaravugaga bikaba ariko ku muntu yarabumbabumye ihumekera mu mazuru ubuzima butangira ubwo bivuze ko ijambo ry'Imana ryo ryaremye buri kimwe cyose tubona ariko mbere yo kuvuga habanza iki nuko mbere yuko Imana ivuga habanje guceceka twagiye tubyiga ibingi bitwarabibonye kamere y'ijambo niyo yatumye ibintu bibaho ariko mbere y'ijambo hari iki nuko mbere y'Imana mbere yuko Imana ivuga hari iki mbere yuko Imana ivuga hari guceceka mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi isi yari itagira ishusho yariho ubusabusa mwijima wari hejuru y'umuhengeri maze umwuka w'Imana yagendaga hejuru y'amazi Imana iravuga iti habeho umucyo umucyo ubaho Imana ibona umucyo ko ari mwiza Imana itandukanya umucyo n'umwijima Imana yita umucyo amanywa umwijima iwita ijoro buragoroba buracya uwo ni umunsi wa mbere ijambo ryo ryaremye ariko mbere y'ijambo hariho guceceka hariho umwuka w'Imana umwuka w'Imana bavuga wari ucecetse ntabwo wavugaga niyo mpamvu guceceka bavuga ko ari ururimi rw'Imana ibi ngibi nabi babwiye muri Bw'Umuntu ubwabyo mpamvu bavuga ko meditasiyo kwitekerezaho guceceka ari ururimi rw'Imana siyansi yo rero ivuga ko ingufu za rukuruzi arizo zabayeho bwa mbere izo ngufu rukuruzi rero nizo zigereranywa n'uwo mwuka w'Imana wagendagendaga kubera ko siyanse igarukira kuri izo ngufu za rukuruzi wanakwibaza uti izo ngufu za rukuruzi zo zaremwe nande zo zabayeho zite iki kibazo nicyo cyakomeje kuba urujijo bamwe bati izo ngufu rukuruzi nizo mana abandi bati izo ngufu rukuruzi niyo kamere y'ubuzima cyangwa se bakazisanisha na roho yabyaye izindi zose ibyo rero biri mu byahishwa abanyabwenge biragoye yuko mwene muntu yapfa kubihishurirwa none ahangaha abahanga baracyakora ubushakashatsi niyo mpamvu iyo uje kuvuga ku nkomoko y'umuntu ushobora no kubihurizamo ukavuga ko itazwi kubera ko abashakashatsi baracyakora ubushakashatsi no kumenya inkomoko y'ubuzima yifashishije siyanse ushatse wavuga ko nabyo byahishwa abanyabwenge kubera kuko bagerageza kugoragoza kose ibisubizo batanga bisiga urujijo rukomeye hanyuma tugarutse ku miterere y'isi ya mbere siyanse ivuga ko izo ngufu rukuruzi zakuriye ibyari mu isanzure icyo gihe byari birimo amabuye n'umwuka uremereye amazi ariko kaba umwuka wari wanduye cyane bikaba ari byo byavuyemo iyi si tubona mu nda y'isi harimo izo ngufu rukuruzi birumvikana hanyuma ibikikije inda y'isi ni umusaruro w'ibyabashije gukururwa n'izo ngufu rukuruzi uwo mwuka uremereye niwo wavuyemo aya mazi tubona hanyuma ibyo bitare byari mu kirere bivamo iyi misozi tubona ubutaka bwo bwiremye bivuye mu ruvange rw'ayo mabuye yaturukaga mu kirere bikivanga n'igikoma cyo mu nda y'isi y'icyo gihe cyahoraga kigwa ku isi binyuze mu kuruka kw'ibirunga isi yacu tuyibona gutya mu isi y'icyo gihe nta kinyabuzima cyashoboraga kuyibaho tekereza ubushyuhe burenga degre celsius 1900 tekereza ukuntu ubwo bushyuhe bwabaga bumeze nta kinyabuzima cyashoboraga kuhaba byagenze gute rero kugira ngo isi itarashoboraga kubaho ubuzima binyuze mu butaka binyuze mu ibumba ubuzima buze kubaho siyanse ivuga ko habanje ingufu rukuruzi zisi ariko wakwibaza ngo izo ngufu rukuruzi zisi zo zazanywe nande icyo nacyo wakibaza ariko siyanse nayo harahigerageza gukomoza kavuga ko ari ingufu nyine zizanye gutyo gusa ariko ku rundi ruhande nyine ababivuguruza bakabihakana izo ngufu rukuruzi zisi ugiye kuzihuza na bira tubona muri bibiliya wavuga ko ari wa mwuka w'Imana twumvise ngo mwuka w'Imana ngo wagendagendaga noneho Imana iza kuvuga habe hibi bibaho no kuvuga mbere na mbere hahozeho guceceka ibintu byose byari bituje niyo mpamvu twabonye ko guceceka bavuga ko ari rwo rurimi rw'Imana twari tumaze kubona rero ukuntu isi y'icyo gihe ari imeze ikintu cya mbere cyari kiriho ni rukuruzi ingufu za rukuruzi rero zakuruye ibyari mu isanzure y'icyo gihe ubwo turimo turareba ahantu isi kwanza yaturutse mu isanzure icyo gihe hari harimo amabuye n'umwuka uremereyemo amazi wari wanduye cyane bikaba ari byo byavuyemo rero iyi si tubona mu nda y'isi hari harimo izo ngufu rukuruzi no kuvuga izo ngufu rukuruzi zagiye mu nda y'isi
izo ngufu zagiye zikurura ibintu biri mu isanzure ziguma nyine mo hagati no hagati mu ndayizi ngira ngo noneho murimo murabyumva hanyuma ibikikije ndayizi n'umusaruro w'ibyabashe gukururwa n'izo ngufu rukuruzi uwo mwuka uremereye ni wavuyemo aya mazi tubona hanyuma ibyo bitari byari mu kirere bivamo iyi misozi ubutaka bwo bwiremye bivuye mu ruvange rw'ayo mabuye yaturukaga mu kirere bikivanga n'igikoma cyo mu nda y'isi icyo gihe cyahoraga kigwa ku isi binyuze mu kuruka kw'ibirunga mu isi icyo gero nta kinyabuzima cyashoboraga kuhaba kubera ko hari ubushyuhe bwinshi cyane burenga degre celsius 1900 bwari ubushyuhe bwinshi cyane icyo gero mu kirere nta oxygene yahabaga uyu mwuka duhumeka twinjiriza ntabwo wahabaga ubwo hari uruvange rw'imyuka nka nitrogen hari harimo ammonia hari harimo metane ndetse na dioxide de carbone niyo myuka yabaga mu kirere isi yose yatembagaho ibitare kandi yikaragaga bidasanzwe nabwo ari nk'uko ngo kuyikaraga umuyaga ari mwinshi cyane umunsi wihuta bidasanzwe ku buryo amanywa n'ijoro byihinduranyaga mu masaha atatu yonyine no kuvuga mu masaha atatu bwabaga bukeye mu yandi masaha bakaba burije nuko muri iyo myaka byari bimeze amasaha atatu yonyine bwabaga bwije andi atatu bukaburakeye muri make umunsi wagiraga amasaha atatu n'ijoro rikagira amasaha atatu icyo gihe rero nta buzima bwashobokaga ku isi wenda kubera n'igihe reka n'ubundi ndeke kwinjira cyane mu byiturika ridasanzwe ahubwo ndengeho gato ibyivuka ry'indi mibumbe mbe mbiretse ndenga ivuka ry'ukwezi ndenga ivuka ry'izuba ndenge ngato iby'uburyo isi yagonzwe n'ibitare bidasanzwe ngira ngo mwagiye mubyumva bira bya Big Bang ahubwo nitse cyane ku cyatumye ibumba cyane ko ari nacyo wambajije rifatwa nk'inkomoko y'ubuzima cyane ko ari ryo nyine uyu muntu yakomojeho uko byavugwa kose rero n'ubundi bisiga urujijo rukomeye ngo mu myaka 1950 hari abahanga mu bushakashatsi barimo Stanley Miller ndetse na Harold Urey bagiye muri laboratwari bagerageza kwigana uko isi yo mu bihe bya mbere yari imeze bakora systeme bafata amazi bafata ammonia metane na hydrogene ni bya binyabutabire n'ubundi byari ku isi yo mu mizo ya mbere ibyo binyabutabire babushyize mu cyo nakwita nk'ubutaka bwa mbere cyangwa se nk'ikirere cya mbere ubu butaka ni ubutaka bugereranywa n'ibumba ry'ubu ngubu kubera ko ubutaka bwa mbere bugereranywa n'ibumba ry'uyu munsi kuri abantu bajya gucukura ibumba bivugwa ko ariko ubutaka bwa mbere bwari bumeze nabwo bwabaga bwiremye ari uruvange rw'igikoma cyo mu nda y'isi n'ibibuye byagwiraga isi icyo gihe hanyuma bifashishije rero amashanyarazi ibyo binyabutabire bari bahurije hamwe muri ubwo buryo babishyizemo ubushyuhe bwagereranywa nk'ubwari ku isi mu bihe bya mbere degre celsius 1900 nyuma y'icyumweru kimwe gusa bya binyabutabire babisanzemo umubare munini wa aside yitwa amino kakantu mukumve neza niko gashingiyemo ikintu cyaguha nk'ishusho y'ahantu ubuzima bwabo bwaraturutse ikintu mukiyumve neza rwose kubera ko ikintu wacyumvishe byibuze waba ufite ikintu gifatika wafata nk'umwanzuro mu bijyanye n'ahantu ubuzima bwaturutse abashakashatsi bagize gutya bajya muri laboratwari bifashisha amashanyarazi barema ubushyuhe nk'ubwari buriho icyo gihe bifashisha bira binyabutabire byose n'ababwiharuguru byari biri mu kirere y'icyo gihe bafata amazi bafata ammonia metane na hydrogene bya binyabutabire n'ababwiraga haruguru hanyuma babivanga n'ubutaka bw'icyo gihe ubutaka bw'icyo gihe twabonye ko bugeranywa n'ibumba ry'uyu munsi barangije ibyo bintu barabihuza babirekera muri laboratwari kugira ngo barebe ikintu bitanga nyuma y'icyumweru babisanzemo umubare munini wa aside yitwa amino impamvu iyi aside amino rero niyo tugiye kugarukaho iyi aside igira uruhare runini cyane mu gutanga ubuzima binyuze muri proteine ziba ziyubatse kuba rero proteine ibigizwe na enzyme nazo kandi zishobora guhinduka nucleic acids urugero nka DNA kandi buri kinyabuzima cyose kikagira DNA zacyo birete bigaragaza ko bishoboka cyane yuko iri suzuma bakoze ryafatwa nk'uburyo ubuzima bwa mbere bushobora kuba bwarabayeho akanyangingo ka mbere gashobora kuba karabayeho gaturutse mu matsinda y'ibinyabutabire bitandukanye byagiye byihinduranya kandi birumvikana ko ubu bushakashatsi bwagaragaje ibisubizo by'icyumweru kimwe gusa urumva ko biramutse bimaze nk'imyaka n'imyaniko
nk'uko isi ya mbere byari bimeze ibisubizo byatanga byaba ari agahebuzo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Gusa ikintu wamenya nuko bigoye ko habaho umwanzuro ku bijyanye n'inkomoko ya nyayo y'ubuzima kubera ko abahanga baravuguruzanya cyane nta bimenyetso bifatika byakwemeza buri wese ahantu ubuzima bwaturutse koko. Bamwe rero bavuga ko bishoboka ko buriya bushakashatsi bwo mu mwaka w'1950 byibuze bwatanze umusanzu ukomeye cyane mu kugaragaza aho ubuzima bushobora kuba bwaraturutse uko seri ya mbere yabayeho. Hakaba abandi bavuga ko ubuzima bwaturutse ku matembabuzi wagiranye n'amashyuza y'iki gihe, abandi bakavuga ko ubuzima bwaturutse ku binyabutabire byakomotse ku yindi mibumbe, bagatanga urugero nko kuri Mars. Bivuze ko kuri Mars hashobora kuba harabayeho ubuzima mbere y'uko ku isi habaho ubuzima. Mu bitare bivugwa mu mateka byagiye bigwa ku isi, hakabamo icyaje gifite ibinyabutabire bituma ikinyabuzima kibaho. Nuko nguko bamwe babyizera bakavuga ko ibyo bitare byagiye bigwa ku isi ari byo byatumye rero ibyo binyabutabire byaturutse ku yindi mibumbe yahozeho ubuzima kera ari byo byabyaye ubuzima hano ku isi. Muri make guhuriza ku kintu kimwe nicyo kintu cyananiye abahanga benshi cyane. Ibyo bavuga byose bisigurujijo n'ibibazo byo kwibazwa. Ubundi bushashatsi bugaragaza ko mu isanzure ryo mu mizo ya mbere mu kirere hari hari imyuka y'uburozi ariyo ya nitrogene iriya nababwe ya ammonia, metane na dioxide de carbone. Iyo myuka rero yabaga mu kirere uko imyaka yashiraga indi gataha, no kuvuga kwikaraga ku isi kwaragabanukaga uko imyaka yashiraga indi gataha. Isi ntabwo yakomezaga kwikaraga nk'uko yikaragaga, kwikaraga kwayo kwaragabanukaga, izuba rikagenda rihunga isi gahora gahora, isi itangira gutuza no kwikaraga gakeye, ubushyuhe butangira kugabanuka. Ya myuka yabaga mu kirere ishyushye itangira gukonja igahindukamo ibibuye, ibyo bibuye bikaga ku isi. Uko biga ku isi niko byageraga ku isi bikayenga, byayenga bya binyabutabire byabaga mu kirere byamanukanye n'ibyo bibuye bikinjira mu butaka. Iyo byageraga mu butaka rero byihuzaga n'amazi bikiremamo ibindi birimo aside cyangwa se ama aside atandukanye harimo n'iriya yitwa aside amino ifatwa nk'ibanze yo kubaho kw'ikinyabuzima. Hari abandi babisobanura muri ubwo buryo mbibabwiye, kandi aside ifatwa nk'ikintu cy'ibanze cyane mu gukora DNA, kandi buri muntu wese agaragarira muri DNA. Izindi nyandiko zikagaragaza ko ubuzima bwaturutse ku kwihinduranya kw'ibinyabutabire nyine bitandukanye. Ikinyabutabire iyo kivuye mu buryo bumwe kikajya mu bundi akenshi gihindura umwimerere wabyo. Ushatse wavuga ko ubuzima bwavuye mu mwuka, umwuka ubyara amazi, amazi abyara amabuye, amabuye abyara ubutaka, binyuze mu kwihuza n'igikoma cyo mu nda y'isi birabya maguma. Urwo ruvange rero rw'ibinyabutabire byagiye byihinduranya biza kubyara aside. Aside ibyara ikinyabuzima cya mbere, ibyara bakteriya ya mbere cyangwa se uyite virusi ya mbere. Umuntu agarutse kuri ibingibi bijyanye n'uburyo ibumba ryo nk'inkomoko y'ubuzima, ikibanza ukwiriye kumenya nuko inkomoko y'ubuzima yakomeje kuba amayobera mu isi y'abahanga, cyane ko ibisubizo byinshi nyine bigerageza gutangwa biravuguruzanya, bimwe bikaburirwa ibimenyetso bibishimangira nk'uko nagiye mbivuga haruguru. Gusa abahanga bagerageza kuvuga ko ubuzima bwaturutse ku ruvange rw'amazi, ibinyabutabire, ibumba n'ubushyuhe bw'izuba. Ibi nibyo byavuyemo icyo bita primordial soot. Primordial soot ni amatembabuzi yaje kuvamo ikinyabuzima cya mbere. Isi ishobora kuba imaze imyaka miliyari enye n'igice. Abahanga bakavuga ko mu myaka miliyari enye na miliyoni 300 ari bwo isi yari imaze kujya mu buryo bwatuma igaragaraho ikinyabuzima cya mbere. Ubu niwe mukurambere wa buri kinyabuzima cyose kiri ku isi. Mu gutangira isi nta shusho yari ifite ndetse nta buzima bwashoboraga kuyibaho kubera ko yari igoye, yikaraga bidasanzwe twabibonye, kandi izuba riyegereye cyane, igoswe n'ibyuka bihumanye byaterwaga n'iruka ry'ibirunga rya buri kanya, nta cyabashaga kuyibaho rero nk'ikinyabuzima. Byagenze gute rero ngo ubuzima bwa mbere bube? Ubushakashatsi bugaragaza ko kugira ngo ubuzima ubwo ari bwo bwose bubashe kubaho hari ibintu by'ibinyabutabire bisabwa. Uko byagenda kose buri kinyabuzima cyose kiriho hari ibintu by'ibinyabutabire bisabwa. Ibyo binyabutabire rero harimo hydrogene nayivuze haruguru, harimo metane, harimo nitrogene, harimo dioxide de carbone, harimo phosphate, harimo phosphate, hakabamo na ammonia. Kugira ngo ibyo binyabutabire bihure biremo ubuzima bikenera amazi. Ikindi nuko kugira ngo habeho gukura no kororoka, ibyo byose bikenera isoko y'imbaraga.
iyo mbaraga ishora kuba ubushyuhe runaka cyangwa se kabizuba. Ubuzima bw'ibinyabuzima rero bwirema mu buryo bubiri. Hari byitwa autotrophs nibyo bivamo ibimera. Ndetse imbaraga zituma bibaho bikazikuramo ubwazo. Cyangwa se zikifashisha izuba. Ibimera bibyaza umusaruro izuba kurusha uko abantu babyaza umusaruro izuba binyuze muri photosynthesis. Hakaza rero ubundi bwoko bwa kabiri ari bwo bwitwa heterotrophs. Niho inyamaswa ndetse n'abantu tubarizwa ahimbaraga zitera gukura no kororoka no kwihinduranya zituruka mu kurya ibindi binyabuzima. Birashoboka ko rero ikinyabuzima cya mbere nta kindi cyo kugitunga cyari gifite. Bivuze ko ikinyabuzima cya mbere cyari mu bwoko bwa autotrophs. Ikinyabuzima cya mbere cyari mu bwoko bw'ikimera. Kubera ko kugira ngo kibeho byasabaga ko kishakamo imbaraga zo kugikuza no kororoka kifashishije izuba cyangwa se ibindi binyabutabire bikagitunga. Icyo rero cyari mu bwoko bw'ikimera. Abandi bahanga bakavuga ko icyo kinyabuzima gishobora kuba cyari imbera byombi, cyari ikinyabibiri. Kikaba mu bwoko bw'ikimera ariko icyarimwe kikaba no mu bwoko bw'inyamanzwa. Cyane ko na n'ubu ngubu hari ibinyabuzima biba mu mazi mu kuzimu mu nyanja. Binavuga ko biba hiteka ryose. Ku ruhande rumwe kikaba ari ikimera, ku rundi ruhande kikaba ari igikoko. Hari ibinyabuzima biba mu mazi biteye gutyo. Ku ruhande rumwe kiba ari ikimera, ku rundi ruhande kikaba ari igikoko. Ku ruhande rumwe kigakora photosynthesis, ku rundi ruhande kikaba ari igikoko. Ahantu rero ubuzima bwa bwaratangiriye na ahantu ko byagenda kose mu mazi. Ariko habashaka kugera ubushyuhe bukwiriye kugira ngo ikinyabuzima kibeho. Ndetse hari icyo twageranya n'ubutaka bwa mbere bwabashaga kwakira amatsinda y'ibinyabutabire atanga ubuzima. Ayo matsinda akabasha kwiremamo ikinyabuzima cya mbere. Amatsinda y'ibinyabutabire yakomotse kwihindagurika ry'imyuka yabaga mu mizo ya mbere y'isi. Ayo matsinda agendaga ahindura umwimerere wayo bitewe n'ihindagurika ry'ibihe. Niyo yaje kubyara ikinyabutabire cya zircons. Iyi zircons yaje guhura n'igikoma cyo mu nda y'isi binyuze mu iruka ry'ibirunga biza kwihinduranya nabyo bibyara ibice by'ikinyabutabire cya carbon. Iyi carbon niyo igira uruhare runini cyane mu kuba kw'ikinyabuzima runaka. Iyi carbon rero yageze mu ibumba. Ibumba naryo ryari rigizwe n'ibindi binyabutabire. Mu bisanzwe ibumba ribamo silica, ribamo magnesia, rikabamo n'amazi. Biza kubyara rero ikinyabuzima cya mbere. Ihindagurika ry'icyo kinyabuzima cya mbere niryo ryavuyemo amoko atandukanye y'ibinyabuzima. Bimwe bijya mu mujyo w'ibimera, nyuma y'igihe ibindi bijya mu mujyo w'ibikoko, ari nabyo byaje kuvamo abantu. Mbikubwiye gutyo nabankusanyije inyandiko nyinshi cyane zigerageza gutanga umwanzuro w'ahantu ubuzima bwabo bwaraturutse. Zimwe zivuga ibi, izindi zikavuga ibindi, niyo mpamvu nagiye ku nzikomozo hafi ya zose. Ubushakashatsi bugaragaza ko rero bumwe mu bwoko bw'ibyo bunyabutabire byakomotse ubuzima bwa mbere na n'ubu ngo bugisangwa ikuzimu mu mazi yegereye ibice bya Iceland cyangwa se muri Norway. Niyo mpamvu nakubwiye ko ubuzima bushobora kuba bwaratangiye bugatangira ku kinyabuzima cyari ikinyabibiri kiri mu bwoko bw'ikimera, kiri no mu bwoko bw'igikoko. Kubera ko muri Iceland, muri za Norway, munsi hariya rwose mu mazi mu nyanja habonekamo ibinyabuzima biteye gutyo. Biteye mu buryo ari ikimera, bikaba binateye mu buryo ari ikinyabuzima kimeze nk'igikoko nk'uko mubona ibikoko bitandukanye. Niyo mpamvu ikinyabuzima cya mbere bikekwa ko cyari mu bwoko bw'urubobi. Hari ubwoko bw'urubobi buri mu muryango w'ibyitwa imoto jellyfish. Ni ibinyabuzima bitajya bipfa, ntabwo bizwi igihe bipfira. Bamwe bavuga ko bibaho imyaka irenga 100,000. Ni ibinyabuzima biba mu mazi. Icyarimwe biri mu muryango w'ibimera ariko biri no mu muryango w'inyamanzwa. Uruhande rw'urubobi nirwo rwaje kuvamo ibindi bimera. Uruhande rw'igikoko nirwo rwaje kuvamo izindi nyamanzwa ziherereye ku isi. Ibyo bikoko rero nibyo byaje kuvamo n'umuntu. Igikoko cya mbere cyabayeho mu nyamanzwa birashoboka ko cyabaga kiba mu mazi, kiri mu muryango w'ibyitwa giant ballo sponge. Ni iminyorogoto ifatwa nk'umukurambere w'amafi. Mu mizo ya mbere amazi y'inyanja yose yabaga ameze nk'amashyuza y'uyu munsi. Kuri amashyuza abantu bayajyamo bagakira indwara, nuko mu mashyuza bayafata nk'aho hari imisoko y'ubuzima. Bivuze ko ibyo binyabuzima byabaga mu mazi ameze nk'amashyuza.
kandi amashyuza n'ibumba bifitanye isano rya hafi cyane cyane ko ibinyabutabire biyagize cyangwa se ibinyabutabire bigize amashyuza n'ibinyabutabire bigize ibumba biba mu bwoko bumwe bigenda kumera kimwe byose bikomoka ku gikoma cyo mu nda y'isi magoma bikomoka ku gikoma cyo mu nda y'isi aya mashyuza rero yivanze n'uruhurirane rw'ibinyabutabire bitandukanye bibyara ibindi binyabutabire birimo imyunyu nka calcium, barium, iron, silicon, alkaline, za chloride, za silica, za bicarbonate, byabyiganjemo carbon dioxide na carbon minerals. Byose biboneka rero mu ibumba ndetse no mu mashyuza bikabonekamo. Muri make amashyuza mu ibumba rya mbere ryari mwirisutse ku gikoma cya maguma y'isi. Bikabera ingobyi amatsinda y'ibinyabutabire atuma ubuzima bubaho bigatwara imyaka myinshi byihinduranye nibyo byaje kuvamo ikinyabuzima cya mbere cy'ikinyabibiri icyo kinyabuzima bakacyita Luca cyangwa se Last Universal Common Ancestor of Life icyo kinyabuzima cya mbere rero nta muntu uzi uko cyasaga ariko abahanga muri siyanse bakakigereranya nk'akaremangingo ka mbere gahuriho n'ibinyabutabire byose byo ku isi cyane ko muri buri kinyabuzima harakarimangingo gafatwa nk'ikita rusange burya hari ibintu duhuza n'ibimera hari ibintu duhuza n'ibiti hari ibintu duhuza n'inyamaswa kuba rero hari ikintu kimwe dushobora kuba duhurizaho n'ibyo byose ni kigaragaza ko isoko ya buri kimwe cyose hano ari imwe kuba rero bigaragara mu binyabuzima byose bivuze ko ako karimangingo gashobora kuba ariwe mukurambere w'ibinyabuzima byose ariko kagiye kihinduranya mu buryo butandukanye bituma ibinyabuzima bigaragara mu moko atandukanye ikindi gitangaje nuko ako kanyabuzima ka mbere hari ibisa nako bigaragara mu mazi y'amashyuza ndetse no mu gitaka kibumbana n'uyu munsi abashashatsi rero nibyo barimo bakoraho kugira ngo barebe koko niba bafata umwanzuro uko ibyo mbabwiye aribyo bishobora kuba byarabayeho inkomoko y'ubuzima kuba byonyine ubushashatsi bugaragaza ko umuntu ushyinguye mu ibumba ry'icyatsi atajya bora ari ubushashatsi bubigaragaza rwose bigeze gushyingura umuntu nyuma y'imyaka 500 ashyinguye basanga umubiri we ntabwo wigeze ushenguka na gatoya bahereyeho bakora ubushakashatsi basanga impamvu ataboze nuko yari ashyinguye mu ibumba icyo ubwacyo gishobora kuba ikimenyetso cy'uburyo ibumba rifitanye isano ikomeye cyane n'inkomoko y'ubuzima mu bundi bwiru bwabyo ushaka kureba inkomoko y'ubuzima noneho ku muntu nyirizina ushaka kureba ubwihindurize bw'umuntu nawe ubwiye ko wanareba urugendo rw'umwana mu nda ya nyina kuriya umwana atangira ari igi ari urusoro kugeza ku rwego ibice by'umubiri bigenda byirema akazagera ubwa bw'umuntu ubashije kubyumva neza wakumva uburyo amatemba buzi agizwe n'ibinyabutabire ibyo binyabutabire kuba bitanga ubuzima agera ubwo ahinduka igi iryo giri kazavamo umuntu ruriya rugendo rw'umwana munda abahanga bavuga ko ari nako umuntu yabayeho muri ubu buryo bw'ubwihindurize urugendo rw'umwana munda rumara amezi 9 uretse ko buryo ruriya rugendo abahanga banavuga ko ruba rutuzuye uzarebe ku bindi binyabuzima iyi nyana ivutse cyangwa se indi nyamanswa cyangwa se irindi tungo rikabyara icyo kivutse gihita gitangira kugenda kigatangira kurya kurisha cyaba ari ikiryanyama kigatangira no kurya inyama n'ibindi bitandukanye ariko umwana w'umuntu yavutse bimutwara igihe kinini cyane nta kindarya uretse konga bimutwara igihe kinini rwose no gukamba kamba atabishobora kugeza igihe azabasha guhaguruka akazageza ubwo abasha kugenda akazageza ubwo abasha kurya ibiryo bisanzwe ushashatsi bugaragaza ko umugore aramutse atwise imyaka 4 umugore agatwita imyaka 4 nuko bigoye ko yabibasha muri ibi bihe bitewe n'imiterere y'umuntu ariko bikekwa ko mu bihe bya kera ngo byashobokaga umwana yajya avuka arya akavuka agenda nk'uko ku bindi binyabuzima bigenda binakekwa ko abantu bo mu mizo ya mbere rero batwitaga imyaka myinshi cyane igera kuri 4 nabwo ari ibi by'amezi 9 urugendo rw'umwana mu nda ya nyina rero rugaragaza ubwihindurize bwa mwene muntu inaho bahera bavuga ko umuntu yahoranye umurizo n'ibindi bitandukanye mu mikurire y'umwana mu nda hari igihe ageramo akaba afite umurizo ukagenda uvaho ndetse niyavutse hari yatwicarira hagasigara umwanya nyine bigaragara ko wahozemo umurizo ibi nabyo babiheraho bavuga yuko ibi by'ubwihindurize rwose bishobora kuba bifitanye isano ku muntu atatangiye ameze nk'uko tumeze ahubwo yatangiye ari ikindi kinyabuzima ubasha kumva uburyo intangangore ihura n'intangangabo mu bushyuhe bukwiriye
mu binyabutabire bukwiriye kubera ko ibiba mu mubiri byose ni binyabutabire ibyinshi ni binyabutabire rwose mu binyabutabire bikwiriye mu bushyuhe bukwiriye mu ntungamubiri zikwiriye iyo ntangangore n'intangangabo bikarema igi kandi bitangira ari amazi bitangira ari amatembabuzi bitangira ari amazi rwose iryo gi rikazavamo urusoro urwo rusoro rukazavamo umuntu nkanjye wabasha kumva uburyo ibinyabutabire runaka bishobora kwihuriza ahantu mu butaka mu bushyuhe runaka mu ntungamubiri runaka cyangwa se mu ntunga icyo kinyabuzima cya mbere runaka bikazagera ubwo birema ikinyabuzima icyo kinyabuzima kimwe gishobora kuvamo ibimera ikindi kikaba cyavamo ibindi bikoko bitandukanye byaje no kuvamo umuntu ubyumvise muri ubwo buryo wabufite byibuze ikintu cyibanze cyakwereka inkomoko y'ubuzima niba warigeze ubigirira amatsiko tureke nibi ngiba bashakashatsi bavuguruzanye tureke nibi ngiba iby'iyobokamana wenda bamwe bavuga bati iyobokamana rirabyoroshya ntukigore kw'iyobokamana ritari kubwira riti imana yararemye byagenze gutya yafashe umukungugu irabumba bumba ihumekamo umuntu aravuka umuntu abaho umuntu abaho umuntu araremwa ifata urubavu irabumba bumba irema meva tureke ibyo ubifashe muri ubwo buryo urebye ubwo bunararibonye bw'umwana mu nda uburyo umwana yirema ushobora nawe gutekereza neza ugashyiramo logique ukumva neza yuko nibi abahanga muri siyansi bagerageza kuvuga ushobora kubiha pourcentage runaka nk'inkomoko y'ubuzima ibyo bintu by'inkomoko y'ubuzima bihuye na biriya wavugaga bya mata mata ibi by'inkomoko y'ubuzima ushobora kubihuza n'ibyo ngibyo rwose kugira ngo ikinyabuzima kibeho bihagombera ibintu bigera kuri bitanu twarabibonye icya mbere ni ubutaka kandi twabibonye yuko ibumba rifatwa nk'ubutaka bwa mbere gutya ibumba rimeze rifatwa nk'ubutaka bwa mbere mu mizo ya mbere y'ubutaka ubutaka bwatangiye nyine buri muri rya shusho y'ibumba twagiye tubisobanura niyo mpamvu ibumba nyine rifatwa nk'inkomoko y'ubuzima hanyuma ikindi cya kabiri gituma ubuzima bubaho ni amazi amazi birumvikana kandi twabibonye ko nabira binyabutabire kugira ngo bireme ikinyabuzima cya mbere byakeneye amazi bikenera n'iryo bumba ikindi cya gatatu gituma buri kinyabuzima kibaho hazamo ubushyuhe ubushyuhe bushobora kuba ubw'izuba rero ni ukuvuga ikinyabuzima kugira ngo kibeho kigomba kuba gifite ubutaka gifite amazi gifite n'ubushyuhe buri ku gipimo runaka burya n'umwana mu nda ibyo bintu byose agomba kuba abyujuje hanyuma icya kane kugira ngo ikinyabuzima kibeho ni umwuka nta mwuka nta buzima hanyuma icya gatanu twabonye ko ari ether cyangwa se space ushatse wabyita space ni ukuvuga n'ubundi ntabwo wabaho hatariho space udafite ahantu ho kuba ntabwo wabaho ibyo bintu bitanu rero buri kinyabuzima cyose kigomba kuba kibyujuje noneho ukaba uhumeka kubera ingano y'ibyo bintu runaka iri muri wowe ku muntu amazi ni hagati ya 60% to 70% ubwo butaka buri mu muntu nabwo ushobora kubugena ukurikije pourcentage zindi zisigaye ubushyuhe nabwo ukabugena ukurikije pourcentage zindi zisigaye umwuka nawo ukawugena ukurikije pourcentage zindi zisigaye hanyuma hakaza n'iyo ethereal birumvikana ko kugira ngo ikinyabuzima kibeho gikenera amazi menshi niyo mpamvu amazi aramutse agushizemo mu mubiri cyangwa se akagabanuka cyane no gupfa wapfa hakaba n'ingano y'umwuka uba ugomba kuba ufite uramutse uyibuze no gupfa wapfa byonyine ubashije kumva ibyo bintu ugafata ikinyabutabire runaka gishobora kuba cyavamo ubuzima niyo mpamvu bafata intanga bakazishyira muri kuvezi cyangwa se bakazishyira muri bira byuma umwana niyo bashyira muri kuvezi ariko n'ibyuma bagira muri laboratwari bagafata intangangabo n'intangangore bakazishyira muri ibyo byuma izo ntanga zikazavamo umuntu ni ukuvuga ikintu baba baremye ni atmosphere cyangwa se ni environment baba baremye ubushyuhe buri ku gipimo runaka umwana ashobora gukuriramo cyangwa se ushobora kororokeramo baba baremye environment irimo umwuka runaka umwana ashobora gukuriramo cyangwa se kubamo baba bamuhaye ibintu byose bishoboka kugeza no ku rwego bamuha n'ibimutunga ibimutunga rero bishobora gusanishwa n'ubutaka kubera ko buri kimwe cyose umuntu arya gifite ahantu gihurira n'ubutaka
imbuto rya zikomoka mu butaka. Tekereza nayo gufata akabuto kangana urwara ukagashyira mu butaka kakazavamo ikigori cyangwa se kakazavamo ishaka kakazavamo igitoki kakazavamo ikintu runaka ni kigaragaza ko ubutaka ni isoko ikomeye cyane y'ibijyanye n'inkomoko y'umuntu.